Justin Bahunga ndagusuhuje ngushimira aka kanya uduhaye kugira ngo kuri Radio Rumuri na RECP Info tugire icyo tukubaza. Urukiko Nyafurika rw'uburenganzira bwa muntu rumaze kumenyekanisha ko Leta y'u Rwanda igomba guha Victoire Ingabire miliyoni 65 z'amanyarwanda nk'indishyi y'ibyangiritse mu gihe yari imufunze, kongeraho ihungabana ry'abana n'umugabo we nk'ingaruka yo kuba Leta yaramufunze. Uru rukiko rwari rwaraciye urubanza umwaka ushize rugaragaza ko mu rubanza rwari rwarabereye mu Rwanda k'uburenganzira bwa Victoire Ingabire butubahirijwe. Twibutse ko mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi n'ine aribwo Victoire Ingabire yaregeye urukiko Nyafurika rw'uburenganzira bwa muntu. Icyo gihe yasabaga ko hasuzumwana ubushishozi bijyanye n'amategeko y'ingengabitekerezo ya jenoside, gupfobya jenoside no gukwirakwiza ibihuha. Akaba yarasabaga ko yarekurwa akanishyurwa ibyangijwe mu gihe yari afunze. Umwaka ushize uru rukiko rwari rwafashe umwanzuro kuri uru rubanza rwemeza ko uburenganzira bwe butubahirijwe mu rubanza, kuko hashingiwe ku ijambo yavugiye ku rwibutso rwa jenoside bitandukanye n'uburenganzira bwo kuvuga icyo atekereza. Rwanavuze ko kuregwa gukwirakwiza ibihuha ko nta shingiro bifite, ngo kuko ibyo yavuze byari ibintu byari bisanzwe bizwi. Justine Bahunga ni ukuvuga ko muri FDI ku bijyanye n'imikirize y'uru rubanza rwabereye muri Tanzania hari icyicaro cy'uru rukiko mwari mutegereje n'umwanzuro ku bijyanye n'izi ndishyi zimaze kwemezwa. Twari tugitegereje, nta kintu rwose gishya gihari, kuko nyine nk'uko wabibonye mu rukiko rwari rwasabye u Rwanda ruba rwashubije byerekeye ziriya ndishyi z'akababaro. Leta y'u Rwanda ntiyabikora mu rubanza yari yaciye rw'itariki ya 24 ukwezi kwa 11 2017. Hanyuma icyo gihe kirangiye, avoka wacu umunyamategeko uburanira perezida wacu Ingabire Umuhoza yandikira urukiko asobanura ko u Rwanda ruteye twakurikije amabwiriza urukiko rwa rwatanze mu kwezi kwa gatatu. Ubwo niyo mpamvu rero urukiko noneho rwafashe kiriya cyemezo isuma bivuga runatanga imibare y'amafaranga agomba kwishyurwa y'akababaro n'indishyi z'akababaro umuperezidante wacu Ingabire Umuhoza. Justine Bahunga, Minisitiri w'Ubutabera w'u Rwanda Johnston Busingye wavuga ko izo ndishyi Leta y'u Rwanda yaciwe ngo nta zizi, ngo nta rubanza yigeze iburana. Mwe mubivugaho iki? Biteye agahinda, byerekana n'aho ubutegetsi bugeze, aho umuntu ushinzwe ubutabera yirengagiza ibintu buri muntu wese azi. N'ikindi ni uko nibizi buriya rukiko rwarusha bafite n'umuntu wabo batoranije bamuha urwo rukiko arahari. Ikindi cya kabiri ni uko ruriya rukiko ruca urubanza ku itariki ya 24 ukwezi kwa 2017. Urukiko rwandikiye Leta y'u Rwanda ruyibwira ibyo byemezo rwafashe. Urahe ntabwo ashobora urwo kigo ashobora kuba rubeshya ko rutabandikiye, babwira n'amatariki bagomba kuba bashubije, cyane cyane kuriya kibazo cyerekeye gutanga indishyi y'akababaro. Kuvuga rero ko batabizi urumva no kubeshya n'umuntu wese yarabizi. Kandi n'ikindi kimenyimenyi nuko na ruriya rukiko rwatanze n'amatariki biri kuri website yabo urwo rubanza ruzaba. Kuvuga rero ko u Rwanda rutaba ruzi ko rwabaye nibya bindi byo kubeshya by'iriya Leta, ibyo ngibyo biteye agahinda. Ariko cyane cyane numva twebwe ntabwo ari ikibazo cy'amafaranga n'indishyi y'akababuru. Igikomeye cyane kuri twebwe ni uko urukiko rwongeye kwerekana bidasubirwaho akarengane kagiriwe perezidante wacu Ingabire Umuhoza Victoire. Kuko byari biturutse kuki? Nk'uko ubizi harimo ibyemezo bibiri. Icya mbere ni uko bavuze ko biriya byaha bamugeretseho byo gupfobya jenoside cyangwa no kwiza ibihuha, bavuze ko ibyo nta hantu bishingiye, ko yabikoze nk'umuntu wese wuzuye politiki.
kandi uzi neza ko nejo bundi muri yakikorwa muri ya rubanza rwa Diane ibyo birego babikuyeho kuko bavuze ko itegeko nshinga y'u Rwanda yemeza ko umuntu afite ubwanza byo kuvuga icyo ashaka kuvuga bikabe nasobanura ko iriya myaka bamuciriye ko bamurenganije ikindi cyakabiri cyari kirimo ikindi cyari kirimo ibyo bamurega ngo guko iterabwoba ukiko rwavuze yuko urukiko ntuzurubanza rutagenze neza bangwa gusubirwamo cyangwa bakamufungura ubwo rero iriya myaka amazemo 8 ni yakamama no kuba bagimushyiraho ziriya za conditions duko agomba gukora nabyo nakamama icyakabiri bari basabye nuko kubera nyine ko batsinzwe bagomba gutanga indishyi z'akababoro kubera uko byagiriye ngaruka byamugezeho n'umuryango we ariko nakandi no kwishyura amafaranga y'abavoka batanze kugirango aburane nacyo gituma kandi nibyo koko avuga ati nshobora gusaba imbabazi kuko ntashobora gusaba imbabazi kuko akugeza ubunguru kugeza no mu ngubu arengana ubwo rero icyambere cy'abana ni ntibagikoze kugomba gufungurwa cyangwa urubanza bakarusubiramo icyakabiri cy'icyama nanone kindi cy'akababaro ni cyongiye gushimangira ko biriya byose ari urugomo bamugiriye kuko yarafungiwe akamama uretse no kuba bigaragara ko ubutegetsi bw'u Rwanda butemera ibyemezo bya rukiko guverinoma y'u Rwanda yafashe icyemezo cyo kuruvamo nyamara urukiko nyafurika rushamikiye ku muryango w'ubumwe bwa Afurika uyoborwa muri iki gihe na Paul Kagame ntabwo bitangaje ko perezida wa Union Africaine unakuriye ubutegetsi bw'igihugu butemera ibyemezo by'uru rukiko dore ko hari n'ababibona nko kwivuguruza cyangwa gukora ibintu bihabanye mwe mubibona mute Justine Bahunga kugira ngo perezida w'u Rwanda ari we perezida wa ntuza umwe bwa Afurika ananirwe kuba yashyira mu bikorwa ibintu byemezo byafashwe n'urukiko byerekana agasuzuguro k'inzego we agomba kubakuriye agomba gushufasha kugira ngo bishyire ukore akazi agomba gukora cyane cyane ko hari article 29 ishyiraho urwo rukiko ibivuga ko izo ntuzurwo iyo ntuzayo rukiko rwatafashe icyemezo rugomba kukibwira ba ministre urukiko rwarabikoze kandi bakavuga ko aba ministre ubyo bihugu bagomba gukora akabashoye kugira ngo ibyemezo bishyirwe mu bikorwa kandi ministre w'u Rwanda warushinzwe ubanye n'amahanga wabitse babwita ngo ni ubushotoranye n'amahanga yagombaga kubera ko zikushobye kugira ngo ibyo byemezo bijye mu bikorwa ikindi bakavuga ko ni article 30 ikavuga ko ya protocol y'urwo ishyiraho urwo rukiko ivuga ko ibihugu bigomba gukora uko bishoboye gukora byose kugira ngo ibi byemezo by'urwo rukiko bishyirwe mu bikorwa kuba rero perezida w'u Rwanda nanone yari yakuriye ruriya bumwe bwa Afurika ntabikuri ntabyo ni igisebo gikomeye cyane ubwo rero nk'uko nakubwiraga mu magambo make twebwe ikibazo ntabwo ari amafaranga cyane cyane nuko ruriya rukiko rwongeye kwemeza ko perezidante wacu arengana kuko n'ubundi yagomba kuba ari mu gihome Ministre w'ubutabera w'u Rwanda Johnston Businge yavuze ko icyatumye bivana muri uru rukiko ngo ko ari uko rwibasiye igihugu cy'u Rwanda rugashakisha imanza z'abantu bagomba kururega ngo byanze bikunze Justine Bahunga namwe nuko mubibona icyo navuga nuko abantu bagomba kumenya yuko bashatse kuvamo kubera bari bonye urubanza rwa perezidante wacu rubagonga barandika babwiye ko badashobora kuvamo ku maguma gutanga kubikora mu mwaka ibyo rero bya kuvamo kwere ku rubanza rubagonga ibyo byavuyemo bikatuvuga vuga yuko ibyemezo byafashwe bigomba gukurikizwa kandi icyo byereka abanyafurika nuko nibura hari iki urwego rumwe nka ruriya rudakurikiza amabwiriza y'abategetsi rwabiteye isoni biteye n'agahinda kandi bikaba byambura ya sura bavuga y'u Rwanda ya perezida Kagame ko ari umuntu w'igihangange wari intangarugero muri Afurika iyo ni ikintu kibi ku isura y'u Rwanda
ariko ku banyarwanda nyine nabyo babwo babikuye kuko nyuma y'amezi 10 nabwo bazabavuye mu ntawo zongera kubishobora twagize imana bibataravamo kandi bari besha nyine babikora bakerewe ari nkuko navugaga ikibazo byerekanye nuko leta umuntu ushinzwe ubutabera umuntu w'umugabo uvuga ngo yarize agiraza akabesha ku mugaragaro ikarekana ahantu u Rwanda rugeze ko ari habi cyane. Turagushimiye Justin Bahunga uri vice president wa kabiri wa FDI Inkingi twaganiraga uri mu gihugu cy'Ubwongereza wakoze ku bitekerezo wagejeje kuba dukurikiye. Urakoze cyane. Ibihe byiza. Bagahorana imana.